Vase bro. Mubaza akantu gato. Utuye muri izi quartier. Naribe mane hano niho kwifishi y'umuryango tuwanyogoza naribe. Vase man. Ndangira ku mubebe bita Ketia. Nje nahaye bebe man. Mane warihaze kabisa. Uzi ko habayo n'amabonso mane. Mane wowe ndangira nabirenze man. Mane reka nkurangira ariko ni danje n'ukwiyamo. Reba hari akarakana kageze. Hari hino yaho gato. Mugesha nta nagapfuka mwambaye mwanzerereza imwe. Noneho mana yanjye umujama ndamunyura hehe. Uzi ko nibutse ko nazanye agapfuka munwa. Kumbuze hano uzi gushaka. Ariko mugiye kujya mutubuza no gusura shangazi. Burezi ko nana muguteza kana kwirukana wowe. Injira. Beko watinze Nari nahaye wanda noneho na bonsa zanyiza rizimereye nabi wihangane karibu basi Sheri sana mu rugo kire watinze shani wanjye namwe n'imboga nyinshi twihangane ndabona wanananiwe kana ukuremo n'ikoti umva umeze neza kandi wisanzure hano ni wacu Sheri wanambaye neza rero kabisa ugira style nziza so waziguriye he shamba naziguriye muri berwa show so nayo zanjyane ariko aya sheri nari nzakujyana merci Ketia bite byawe ibi mbona hano ni byo cyangwa uri mu biki Ketia ninde ndikubwira ntago ari wowe kutanyumva no kubera itariki byara byumva ndakubyumva ariko mama ntabwo nako turi kwiga ijambo ry'Imana Ketia urambeshya uravuga ngo muri kwiga ijambo ry'Imana mwakuyemo amakoti Karimu ngwino hano tsore zinongirwa abashitsi hano vuba vuba Zinzeretse mawo ushaka Ketia urananiye ariko reka nzabagaye musaza wawe Keve Karame mama. Hase mama ko numva mwatore inzu habaye iki? Keve rero mwana wanje n'ababyeyi muri abana babiri ni wowe mukuru ni wowe usanga umugabo muri rurugo rwose mfasha duhana uyu mushiki wawe kuko imyaka ukasigaye yadukanye Nese mama yakoze iki? Yakoze iki Keti? kwigwa aza kugenda atoragura ubuhungu ntazi hirya no hino yabuzanye reka bahi Abahungu Keti. Ibyo mama avuga nibyo cyangwa usigaye uzana ariko subundi uri kwigira ibiki? Usigaye uzana abahungu hano mu nzu nta soni. Ketia unamuka umva inama bakugira cyane uni musaza we ntaga kwifuriza ibibi imyaduko wadukanye rwose ntabwo ari myiza ntago ibereye umwari w'u Rwanda cyane umwari utarakura nkawe ariko se bamurabona ndi umwana Mama nanjye turagukunda. Usona tukwifuriza ikibi. Uracyari umwana kuko hano uracyari kumwe n'umubyeyi agomba kukugira inama tugakugira inama kugira ngo utegure ejo hawe heza. Ibaze nkuba gutenda byagenda gute reba kurya biratugora dufite ibibazo byinshi ugomba kwitonda ukiga kugira ngo ejo hawe hazabe heza mama nago bizongera gusubira sabura koze ahubwo iryo niryo ryiza rero Ketia dore musaza wawe niwe mushinze ajya kuba hafi muracyarabana muracyarirwa kandi tugomba kuba umuryango ushize hamwe wunze ubumwe apana hanze hasi heza rega turakundana na bro wabanshaka hiki ubazi ko nawe nta musheri mfite barabwo bazi viziyo ewe ariko Keti